Reka twongere dusuze inshuti zacu abavandimwe aho muri hose. Tuhagarutse kuri Rabajyana Family TV kandi nagira ngo babwire ngo turabakunda cyane rwose. Rwa rukundo rwigaragaje muri Kristo Yesu. Rero nundi turaje nkuko bisanzwe ni Kristo Banane na Nyirabatware François na warahari kandi twizere ko umeze neza. Meze neza cyane. Yego. Ikora bagirana. Kristo tumeze neza. No kuri Rabajyana Family TV no mugisha twahawe. Umugisha twaye kuko buriya François Zaburi 119 umurongo wa 130 uravuga ngo gwishujwe amagambo yakuzana umucyo. Guha abantu ubwenge. Gwishujwe ijambo ry'Imana bizana umucyo bitanga ubwenge. Ndabizi turi mu bitoroshye ariko si ubwa mbere buriya ikinyejana cya 20 cyabaye ibintu bikomeye abantu bagira ngo hari amahana ari kuza gutya nonaha ariko buriya nk'ikinyejana cya 20 cyabaye ibintu bikomeye cyabayemo intambara ebyiri z'isi kiyomo jenoside 3 zemenarone kijya gutangira cyatangiranye n'intambara ya mbere y'isi yose yego mu cya 1914 mwaka amaze umwaka umwe itaba jenoside yakorewe Arumeniya bigeze hagati haba intambara kabiri y'isi yose nayo irangiye haba jenoside yakorewe abayahudi hanyuma kiri gusoza 94 haba jenoside yakorewe abatutsi. Mu by'ukuri kiriya kinyejana cya 20 cyabayemo ibintu bibi burya hari n'ibindi bitavugwa nk'ibintu by'inzara n'ibyorezo byagiye mu 1300 habaye icyorezo cy'ibicurane kigiye kumera nk'iyi corona cyayogoje isi gikomeye cyane ngira ngo iyo abantu biga n'ibintu by'akarengane babishya ngo n'abakristo babiteye ibintu nk'ibyo ngibyo muri make ni amateka menshi ariko tubabwire ngo ni mu bintu cyo dufunguka tumenye ngo se kuko hari nk'ibintu byose tubona tukahita tuvuga ko ari imperuka ni ibimenyetso by'imperuka ariko si bwo bwa mbere ari imperuka gusa icyo nabivugiye yuko ikinyejana cya 20 cyaranzwe na biriya byose aya mabure ko n'icya 21 ariko uzikora batamenya n'ibinyejana n'igihe bitangirira ntabwo babimenye cya 21 cyatangiye ryari cyatangiye muri 2 sibyo ngo bitangiye umwaka wa 2001 2001 niho yes niho ngo kinyejana n'imyaka ijana yes ubu rero turi mu kinyejana cya 21 iki nacyo kibitse ibindi byinshi sibyo ariko akababwira iki nacyo kinyejana itorero rizigaragazamo rikagaragaza ibintu bitigeze bishurwa ubwenge butigeze bwishurwa hari ibintu bimaze imyaka n'imyaka bishishe sibyo bigiye gusohonuka mu kinyejana cya 21 n'impinduka nyinshi hari impinduka nyinshi cyane kandi akababwire rwose mbizeze urebye ikinyejana cya 21 gisa nk'ikigaruwe n'Imana y'iki gihe turi kwigisha yabyira gifite cya 20 ikinyejana cya 20 kabisa Imana y'iki gihe yafashe isi za ntambara z'isi yose mu by'ukuri zabaye n'ibindi byinshi cyane wa mugani n'ibyorezo bikomeye nubwo cya kinyejana cyabonetsemo ndetse n'iterambere mu buryo bwa tekinoloji ibintu bigafunguka ariko cya kinyejana kabisa Imana y'ikigeri yo Satani tuba turi kutwigisha tuvuga umva yagikoze ibintu bikomeye reka tubwire abantu rero mu by'ukuri ikinyejana cya 21 najyo nubwo cyatangiranye n'iyo ngi turi kubona nabyo birimo ibi byorezo nka corona n'ibiki reka tubasezeranye hamwe n'umwuka wera turimo hari ukuboko kw'Imana kugiye kugaragaza ibintu bikomeye cyane nuko abantu bamenye ko hari impinduka nyinshi zigiye kuba kandi ziganisha mu byiza cyane gusa hari utuntu dushobora kuba nk'utu turiho tuba n'izi za corona zikaza n'ibiki ariko abantu bamenye ko mu bihe biri imbere ibintu bizaba bimeze neza ibintu nk'ibi by'ibyorezo nabyo ntabwo tuvuze ngo gahunda y'Imana iki gihe yahagaze nabyo hari ibindi bibi yapanze ariko icyo turi kuvuga ni ikiganza gikomeye cy'Uwiteka kigiye guhishuka ku bwami bw'Imana Yesu yavuze ngo muzumva ibihuha nzaba ntarazi
muzumva intambara burya nzaba ntaraza, ibyorezo bizaza nzaba ntaraza, ikimenyetso cy'uko nzabaje ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa hose. Rero ikinyejana cya 20 cyaranzwe n'ibyo ngibyo tuvuze bikomeye cyane, birimo intambara z'isi n'amajenoside akomeye. Icya 21 nacyo nubwo hari indi mirimo y'Imana iki gihe muri kubona nk'ibi byorezo n'ibiki, ariko tugira ngo tubabwire ngo hari ikiganza gikomeye cy'Uwiteka kigiye kwigaragaza. Imana igiye guhishura imbaraga zayo, Imana igiye guhishura ubwenge bwayo, kwa gusigwa tubabwira kudasanzwe. Ntibatangaze kuba turi kubabwira ngo turi kwerekana uburyo abanyarwanda ari abaheburayo. Ejo bundi ari isomo twatanze turi kwerekana cyagiye Yeremiya hari hano muri Afurika muri Egiputa, ari kubwira abaturage ngo abaheburayo bari nahanga ngo kandi muzahaguma ntumutuye. Tureka yuko ari ryari ni imyaka ishize bari bavuye muri Egiputa cyagiye kugiye cyaba Mose. N'ibindi turi kubabwira bikomeye cyane ku kibiri uri guhishuka, umwuka wari kugenda hishura ibintu bitigeze menyekana. Ndajya mabwire ngo aya mahishurirwa y'ibintu bikomeye agiye guherekezwa n'imbaraga zikomeye. Bantu b'Imana, abazi Imana yabo bazakomera. Imana igiye gusuka imbaraga zitigeze zibaho, kuko tugeze ku musozo aho ubundi hari imbaraga zisa nk'izitagiye zikura mu binyejana byahise zigiye guteguriza Kristo, kuko burya mbere yuko Abisirayeli bava muri Egiputa hari imbaraga zimanifestinze pe. Ibigirwamana byo mu Misiri birakubitwa, Farawo aratsindwa burundu n'Imana ze, barekurwa kubw'Imana burataha. Iriya ni ishusho y'imbaraga zigiye kwigaragaza hano mu isi muri cace mu itero rya nyuma, ku buryo abana b'Imana bagiye gutaha hari imbaraga zigaragaje n'amashusho amwe. Nibyo ririya jambo riri muri iriya Zaburi 119 umurongo 126. Yes. Igihe cyo gukora kubiteka kirasohoye. Yego. Baranswa ku isomo ry'ubushize twari twasobanurira abantu muri make tuvuga ngo ni iki cyaranga Imana y'iki gihaniri. Twerekana ijambo ry'Imana riravuga ngo ritweka ibishushanyo ndetse ngo nubwo byafite amashusho yo mu ijuru. Imana y'iki gihe ishyiraho ibyo bintu kugira ngo isengwe binyuze muri ibyo bintu, aho muzabisanga muzamenye ko ariho. Hari abandi bantu mu by'ukuri batazi impamvu y'amategeko. Amategeko ni ikintu gikomeye cyane, ntibazi impamvu amategeko yaje, n'icyo yarabereyeho, n'icyo asohoza. Rero abantu bayigisha nko kugira ngo abantu bakizwe babatiye umugongo Kristo, ntibashaka kwakira gucyanuka Imana ishaka, agakiza Imana ivuga n'umwuka wera twarabibonye. Urumva rero ikiba gihari nta kindi n'iki ni ubuyobe bw'Imana iki gihe, bigira ngo abantu bagumisha aho ngaho nyine bari mu buyobe. Tubona ko icya gatatu rero ikintu cyitwa ubuhanuzi ni igikoresho gikomeye cy'Imana iki gihe. Twerekana ubuhanuzi bw'ukuri iyo bwaje bukora iki, bw'Imana iki gihe bwaje bukora iki, bukemura ibibazo, sibyo? Bugorora ibiki, bukubaka iki, bugakiza iki, bugahumuza iki. Dusanga rero ubundi bw'Imana iki gihe buryo busenya societe, busenya imiryango, busenya ibihugu. Uyu munsi tugiye gukora introduction ku kintu cyitwa Antikristo. Ryo ni isomo rirerire tuzavugaho, ariko ngira ngo wenda se n'abanyateolojiye mujye mudutega amatwi mutwumve, tuzi neza yuko namwe ari bishikana mugenda mwumva, kuko tuye twibuka yuko hari amasomo tuba twarakuye mu ishuri muri za teoloji twiga, ariko teoloji nazo hari abazishyizeho. Hari rero n'umwihariko w'ihishurwa ry'umwuka wera. François, ubundi iyo Antikristo avuzwe wumva iki? Abantu bumva iki mbere na mbere? Icyano bumva ngo ni urwanya, ngo muri anti ni kurwanya ki contre, anti ni contre burya no kurwanya Antikristo, no kurwanya Kristo. Yes, no kurwanya Kristo. Ako tuzasona n'abantu Antikristo na Antichrist. Arwanziriza Kristo w'ikinyuma nawe ari Antikristo. Twivugira Antikristo ntabwo tuvuge Antichrist. Ntabwo tuvuga Antichrist, tuvuga Antichrist. Sibyo? Ubundi Antikristo bivuze iki? Icyambe nyine n'urwanya Kristo. Bari babyumve. N'urwanya Kristo. Ni Antikristo wa mbere. Icya kabiri n'uwishize mu mwanya wa Kristo. Urikumva? Uzi kugira ngo umuntu arize yicaye mu mwanya wawe akuvugire, kandi ari kukubeshyera. Nyine buriya niyo yishyize mu mwanya wawe
abafite icyo ashaka urumva se atari kinyoma ibaza umuntu siwe ariko araje kizo mu mwanya wawe yivuze nk'ari wowe abafite imigambi nk'umuntu akazana akabatera bavandimwe rero jewe ninge Christophe se banani mwajyaga mwumva kandi atari we ariko afite umugambi wo kugira ngo ayobye abantu uwo muntu ni mubi cyane ahubwo kusha n'abandi kurwanya ni mubi cyane ubundi busono bwa nk'ikimenyetso nuwigana akigira nka Kristo urumva bijya gusa umwe nuwishyira mu mwanya wa Kristo undi nuwigana Kristo bavani mumve rero definition ya Kristo n'ibyo bintu bitatu icyambere n'urwana Kristo undi nuwishyira mu mwanya wa Kristo undi nuwigana Kristo ahantu hose agakora kandi nka Kristo akagira nkawe aha dusomere ngira ngo hari ni Yohana wa mbere ibice 4 umurongo wa 2 kugeza ku 3 haravuga ngo bakundwa ntimwizere imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana kuko abahanuzi b'ibinyoma benshi badutse bakaza mu isi icyaba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana iki kiba ari cyo kibamenyesha umwuka w'Imana umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri ni wavuye ku Mana ariko umwuka wose utavuga Yesu utyo ni wavuye ku Mana ahubwo n'umwuka wa Antikristo uwo mwumvise kuzaza kandi none umaze kugera mu isi. Okay, urakoze cyane. Iki cyane kirakomeye cyane. Uwo murongo wanyu muvuze ngo bavuze ngo uwo mwumvise yuko azaza kandi none umaze kugera mu isi. Amaze kugera mu isi? Uwo mwuka umaze kugera mu isi. Reka tubwire abantu uzi ko François nyine Satani nyine n'Imana y'iki gihe ifata amakonso mutakagenda aya gore kukuntu yego akagenda ayobye utuntu tumwe na tumwe kandi rero iyo birangiye utwo tuntu twayobejwe tubaye nka doctrine bikarangira bana bidevelop bikazaba amashapitre muri za theologie bikigwa ubuyobe burushaho kuba ubuyobe mwisi nk'uyu Antikristo uri kuvugwa reka tubanze tubwire abantu bumve neza nk'iki cyanditswe bavuze ngo ntimwizere imyuka yose iyobya yose ahubwo imyuka yose ahubwo mugerageze imyuka ko yavuye ku Mana kuko abantu b'ibinyoma bazaza ari benshi badutse mu isi abantu z'ibinyoma twavuze ni bamwe twize kuvuga mu isomo ry'ubushize bagiye baza bateza ibintu byitwa great disappointment na abahanuzi bagiye baduka bakora muvoma zikomeye bavuga ngo Yesu azaza hari imyaka bura akurimo tuzakora urutonde rw'abahanuzi bakomeye badutse musaba ngo imperuka izaba kino gihe bagaferinga bikaba n'impamvu babyise ngo babaye disappointed birumvikana abantu babaga babyiteguye koko banashoye n'amafaranga yabo bafashe gahunda zitandukanye bamwe banagurishije n'ibyabo abandi hari n'ababitangiye ubuntu cyane bashaka urumva rero abo bantu birababaza cyane iyi myuka rero ubundi mu by'ukuri urumva ni mu gihe cya Yohana kandi Yohana yari mu kinyejana cya mbere yego urumva rero iyi myuka yarimo ya gute isusunuka ishaka kuza ndetse ngo yatangiye no kuhagira ngo cyo kibamenyesha umwuka w'Imana umwuka wose uvuga ko Yesu Kristo yaje afite umubiri ni wavuye ku Mana iyo dusomye mu kira kinyejana hari abantu baje kwaduka nyuma bitwa abadosete muri iki gitabo nabisobanuyemo abadosete abo ni igice cyadutse kivuga ko Yesu ngo atigeze yambara umubiri kuko uyu mubiri nk'umuntu ari nta kintu kizimufite bo baravuga bati koko Imana yera yaratinyutse iza mu isi koko yambara umubiri w'icyaha baravuga bati niba yari yamba umubiri nk'uw'abantu ni gute yagaragaraga ku mazi nta ruhame kuki yanyuraga mu gikuta Yesu wazamutse akajya mu ijuru kandi bahamyaga ko Yesu nk'Imana atigeze yambara umubiri w'umuntu Bibiliya yatanze kumva yatanze umuburo banavugaga ngo Imana mu rukundo yababaza umuntu mu mubiri abadasati rero baje bahakana umubiri wa Yesu uriye nk'umuntu ngo ngurana umuntu umubiri w'Imana
ngo imana ngo yaje kumworohereza ngo umubiri ngo yatransforma ngo umubiri w'umwana kugira ngo atabasha kujya gute kubabara donc ni ukuvuga ko biriya bakoraga atigeraga yumva oya ntabwo yabyumvaga burya ngo imana ngo yoroheje imibabaro ngira ngo buriya na Isilamu ijya kugira imbaraga yazamukiye kuri icyo gitekerezo cyo kutababara k'umubiri wa Yesu Kristo. Ibi rero nibyo Bibiliya yaburiye mbere y'abantu ngo antikristo ikizamuranga mbere na mbere sibyo bazaba bahakana umubiri bwa Yesu. Twize yuko mu by'ukuri Yesu ni Imana 100%, ni n'umuntu 100%. Yari afite umubiri hari umva ntabwo Imana yigeze yoroshya na gatoya mu mubiri we nk'uko umeze. Imiboro yose yabashije kwa kujya munyene yishyura igihano cyayo. Rero ako nakuka kamwe antikristo bari bavuzemo hano ngo wumvise yuko azaza kandi none amaze kugira mwiza. Hari n'abandi babahakana rero umubiri wa Kristo mu bundi buryo. Saba badosete bonyine. Abambe saba badosete. Hari abandi bahakana umubiri wa Kristo gute? Abantu kuko Kristo yaraje mu mubiri hajyamo ibyaha. Umuntu utemera ko Kristo yindutse icyaha. Sibyo? Icyo ndi kuvuga ni iki? Ushobora kuvuga mu magambo, hari abadosete bivuga inyuma ari naho havuze, sibyo? Ari nabyo byabye bitekerezo abasilamu bagiye bagira gute bakurira bavuga ngo ngo Yesu ngo cyagihe ngo ataka cyane ngo Imana ngo ramwumvise ngo umubiri ya gute. Yo no kuvuga ko buriya yatakaga yabeshyaga. Buriya nyine ngo Imana yaramwumvise. Hindura umubiri gutyo ibintu nk'ibyo. Muri cyagihe yatakaga niho byabaye Imana iradohoye. Hari n'abahingo yadohoye akora n'abavuze ngo yaramwumvise ngo imuhereza ngo Simoni ngo amorohereze ibyo byose. Ibyo kuvuga ngo ntabwo umubiri we nyine wakoze umurimo. Urumva kumuraba bavuga ngo yari afite undi mubiri ku buryo utababaraga. Abandi bakavuga nyine ngo Imana yaramworohereje cyangwa senga mutabaye ibintu nk'ibyo ngibyo byo gupfobya umubiri wa Kristo ko wari umubiri nk'umuntu. Mu magambo make gupfobya icyo ubundi yakoze. Hari abandi rero babi cyane batanazwi ndetse bari mu murongo wa Kristo. Bibiliya ivuga ngo Petero wa mbere 2:24 yavuga ngo yafashe ibyaha byacu ibishyira mu mubiri we sibyo kugira ngo dupfe ku cyaha tuwe ku gukiranuka. Abango iki ubwo yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abihambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho gukiranuka. Sasa rero imibyimba ye niyo yabakijije. Noneho abakoni ba 2:5 bakavuga ngo uwo tigeze kumenya icyaha Imana yamurinda kuba icyaha ku bwacu kugira ngo muri duhinduke gukiranuka kw'Imana. Hari abandi bantu rero bakana umubiri wa Yesu gute? Iyo utemera ko ibyaha byawe byose byagiye mu wa Kristo sibyo kugira ngo upfe ku cyaha ube gukiranuka kw'Imana. Uyu munsi iyo udahagaze mu gukiranuka kw'Imana nawe uburwanya iki umuntu bwa Yesu. Ni ukuvuga ngo mission yawe yatumye uba mu mubiri yabaye mu mubiri yarafirinze yahindutse icyaha ku bwacu worokera umunyabyaha. Ni ikintu gikomeye cyane rero nacyo kiri muri ibi bintu Yohana avuga ngo inyigisho n'iyo myuka yaraje ngo bana bato ngo ariko umwuka wose utavuga Yesu utyo ntiwavuye ku Mana ahubwo ni umwuka wa antikristo uwo mwumvise ko azaza kandi none amaze kugera ku isi. Bavandimwe turi mu kinyejana cya kangahe cya mbere? Turi mu kinyejana hano nyine muri iki gihe Yohana yandikaga bibiri. Uri kumva? Dusome Yohana wa mbere 2:18 2:18 haravuga ngo bana bato tugeze mu gihe cy'imperuka kandi nk'uko mwumvise yuko antikristo azaza niko nanone hamaze kwaduka antikristo benshi ndetse n'ibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye. Reka mfasha abantu hano bavane Imana iki gihe yashutse abantu. Hari umugabo uri prest sibyo washyizwe hariya sibyo nk'umugabo uzaza uri kumva akaza ngo itoro rimaze kugenda uri kumva akaza ngo agashinga ubwami akayobora afite ikimenyetso 636 ngo azajya ashyira ku bantu bakagira gute. Uwo nguwo niwo amadini yose cyane cyane ya Kristo ahanze amaso kuri antikristo ngo uzaza nukurenga ubu ngo ntarahagera. Satani agafata abantu akahita projecting akabashyira kuri icyo kintu kizaza bavane. Reka twongere
twumve neza ijambo ntuzare kuvuga ngo tugeze mu gihe cy'imperuka sasa abibwira ngo tuzajya mu gihe cy'imperuka Yohana ari kuvuga ngo sorry Yohana tugeze mu gihe cy'imperuka kandi nkuko mwumvise yuko ngo antikristo azaza niko nanone ikizera cya kaka cyambere hamaze kwaduka abantikristo benshi ndetse n'ibyo bitumenyesha ko igihe cy'imperuka gisohoye bavari Kristo azaza cyangwa yaraje birasobanutse buriya reka ubutaha dushobora kuzagana ku muntu nk'umuntu kugira ngo François iyo ubundi imirongo itanga antikristo neza uyu nguyu uvugwa mu idini n'abatesalonike ba kabiri bavuga ngo uriya ngo uzaza sibyo ndetse ntuza we Yesu ugeze kubivuga hari Yesu yavuze ngo ubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi ugihagaza ahera ngubisoma agira gute abyitondere ni Matayo 24:15 ngubisoma agira gute abyitondere birebye ama interpretation cyangwa se nyine bisobanuro by'amadini atandukanye n'amateoloji n'iki usanga bihabanye ubundi abantu bitondera uko bibiri isobanuro cyangwa cyane n'ibyahishuwe nk'ubu ngubu hari ibyahishuwe sibyo na teoloji z'ibyahishuwe z'abadive sibyo zidahura n'iz'abatemuwe abandi bayehova bidahura n'ibyo abakatolika bidahura n'ibyo abaporoso na teoloji zabo ugasanga uko teoloji y'abadive isobanura antikristo si uko iy'abakatolika bivuga si uko iy'abayehova bivuga si uko iy'abakristo bivuga ni ikibazo nk'ubu turi kuvuga umuntu ashobora guhita twumvira muri teoloji y'abaporoso yize cyangwa se umuntu akatwumva muri teoloji y'abatemuwe y'abahamya ba Yehova cyangwa se bya bindi by'abadive aha rero bisaba ko Bibiliya ubwayo mu by'ukuri igiye gute irisobanura nubwo dudahakana amateka nk'ubu ngubu cya kizira cy'umurimbuzi hari bamwe bavuze yuko cyagaragaye ubundi mu mwaka w'igihumbi w'137 hari umwami witwa Epifani wa kane Antiokusi wagiye kurwanya cyagiye 137 cyagihe abayahudi barimo bakora Bibiliya bayivana mu gihe burayi bari kwishyira mu kigiriki kugira ngo ibashe kumvikana neza ko cyagiye iki nibwo bwayoboraga nibwo bwayoboraga isi cyagiye so rero habaye akarengane uriya mwami arwanya umuyahudi ahari hose sibyo wagiye gutegura ufite amategeko isezerano rya kera ryari kiragiye abantu bahuye n'akarengane gakomeye cyane kabisa bamwe banabica banamenye ko ufite mu rugo bakakwica kugira ngo abahime rero yaje kwinjira mu rusengero ngo giye gute abagira ingurube yatambiye mu itambo cy'ingurube igitambo cy'ingurube ariko hariya yari afite na gahunda yo kurabona bariya baromani bafata Isirayeli baza kuyigarurira basengaga biriya bigirwamana yego bashakaga rero ko uwo muco wabo winjira mu bayuda yashaka yuko gusenga Yahwe sibyo gusenga Yahwe ibyo ngibyo birurera mu gasenga Imana we yasengaga yitwaga Zeus ni yashaka ko ibyo rero ari byo bijya mu agashaka ko basenga Zeus ati indi Mana mushaka gusenga ni nibwo habaye ko karengane rero afata ingurube ayibagira aho ngaho ayijyana hera hahandi ibitambo kabisa ingurube ikizira nicyo rero bamwe bati cyane cyo kizira cy'umurimbuzi ariko icyo cy'umurimbuzi ntabwo ese kukivugana none rero ngera kivuga agisubiramo bigaragara ko cya kiza cy'umurimbuzi kitari cyo noneho hari ikindi cyabaye ku bwami bw'abaroma mu by'ukuri barakubititse hari ibendera ryazamuwe sibyo hari ibendera ryazamuwe ry'ikigirwamana mu rusengero nacyo cyaje kwitwa ikizira kiragihe kandi mu by'ukuri ngira ngo Roma yaje kwinjira mu rusengero iranarusenya kuri uriya mwami kuri mu general Tito bashenye urusengero bigira gute nabo hari n'abasobanura bavuga ngo kura kwinjira mu rusengero bakarurimbagura nacyo ni ikizira cy'umurimbuzi cyaje cyanarimbura kuko kinjiye hehe kinjiye isese none rero hari ikindi kizira cy'umurimbuzi uretse icyo ngicyo twumvise nacyo mu by'ukuri kivugwa mu amateka y'ibyabayeho cy'uburyo
abasirikare tuzerekana rya bendera nzabibategura neza mbere rya bendera yinjiranye bigeze kwinjirana mu rusengero rw'i Yerusalemu nyuma n'ibyo barikoreyeho kandi yari ibendera ry'ikigirwamana kijya aho ngaho cyo gihe bamwe bateguza abantu yuko na Yerusalemu igiye kurimbuka nayo buryo yarimbutse habishyiramo amateka ariko sasa rero hari ikiza cy'umurimbuzi noneho kitari fiziki cyo mu mwuka ariyo mana iki gihe sasa rero iyo mana iki gihe rero sasa rero iyo tubabwira ni systeme bavandimwe urumva Yohana yamaze kuvuga ati bavandimwe mubanze muve mu gahuge mwumvise yuko antikristo azaza turamenyesha yuko yamaze kuza ndetse sumwe ni benshi azaza mu minsi y'imperuka ubungu abamaze kuza ngo ubungu none hakurika baryumve haravuga ngo hano kuri 2:18 niko nanone hamaze kwaduka abantikristo benshi kandi nibyo bitumenyesha yuko igihe cy'imperuka cyasohoye sasa icyo turi kubwira ni iki urumva antikristo irenze kuba umuntu uriya muntu nawe tuzamuvugaho ariko antikristo mbere na mbere ni system yandi rero ni system imana y'iki gihe satani yashyizeho kugira ngo asengwe ahimbazwe akorerwe mu izina ryande rya Yesu reka nsubiremo kano kantu antikristo ni iki antikristo ni system satani yashyizeho kugira ngo asengwe ahimbazwe mu izina rya Yesu Kristo ajya asengwa nka Yesu nkuko twayibonye ni umuntu urwanya Kristo ni umuntu wishyira mu mwanya wa Kristo ni umuntu wigana Kristo iki systeme cya Christianism ubundi mu by'ukuri yagishinze ryari cyubatse biki birababaje kuba uyu munsi nka corona iza gutya mukahita muvuga ngo ni antikristo ngo ugiye kuzaza uyu munsi hari amadini turimo amaze imyaka n'imyaka yarashinzwe mu systeme antikristo ni wakorera ni wahimbaza muri iyo systeme harimo ubupastor bumukorera harimo ubishop bumukorera kwanza pastor yashyizeho ubishop yashyizeho n'ibindi byose byigana bisa nk'ibisavinga Kristo uyu munsi nicyo systeme kimaze n'imyaka ni kinini abantu bagisengeramo bagasubizwa bakuzura mu mwuka wera bakagira gute nyamara ikintu kigomba guhishuka kidahishutse bavandimwe ni ukuri pe kuko agishyiraho Paulo yavuze ngo ni Yesu wundi tuzerekana igihe cyagiriyeho muzacyumva neza mu Batesalonike wa 2 ariko biteye ubwoba bura n'igishuka ngira ngo turacyashosengura umugani bya bintu ngo biranga imana y'iki gihe ndetse gikome muri byo ni cyo cyitwa antikristo hari ijambo rikurikiraho kuri 19 iravuga ngo bavuye muri twe ngo icyakora ntibari abacu by'ukuri kuko iyo baba bacu baba baragumanye natwe ariko icyatumye biba bityo ni ukugira ngo bigaragare ko atari abacu rwose aha nashaka kubwira abantu kwabo bantu ari abantu turi kumwe tugendana tubana ahubwo abo bantu mu gihe cya Yohana ibaze nawe abantu babanye na Yohana Yohana ni umuntu wabaye ku birenge bya Yesu Kristo Yohana muzi ko yari umuntu kabisa wari ukomeye cyane w'inkura mutima wa Yesu ni abantu bari bafite amahishurwa akomeye cyane uyu Yohana nawe waje guhishurwa iki ibyahishurwa ni waje kubyerekwa ariko abantu biganye bakigira ku birenge bya Yohana igihe cyaje kujya bavamo sibyo babanje kuba Kristo bavandimwe ntago antikristo ari ibintu biri hariya bitavuga Yesu ahubwo ni systeme yitira Kristo bamaze gusohoka rero ariko niki cyabemfirwashije icyabemfirwashije ni ya gahunda ya Imana iki gihe za mana zo mu mico zaje kubanesha birangira ari nawe bavuze ngo Yesu ngo ni mite tuzabibereka bavandimwe rero icyo tukorwa n'ikirero iki kintu nicyo byaje kuranja bisa nkaho biganjije ubukristo bwari buhari batangiye gusohoka mu gihe cya Yohana ariko Paulo yarivugiye ngo igihe kizajya haba kwimura Imana officiel
kwimura imana ofisiye mu byabaye ryara iki gihe cyaba Yohana isysteme yatangiye itangira mu ki mu bakristo ariko Paul avuga ngo igihe kizagera yime ofisiye Roma sibyo yimura imana none antikristo yime ofisiye Roma ndetse hari uzamuhishura n'ingezagira ibyo rero tuzakora iki tuzakugiza ubutadusobanura icyo kintu ariko utanuye umunsi yuko antikristo ni systeme satani yashyizeho kugira ngo abashe gusengwa abashe no kuvugwa mu izina rya Yesu sibyo yigarura abantu ariko kigomba guhishuka iyo systeme iri irakora ku buryo abantu b'abakristo b'ukuri bakira doctrine ya Kristo uko biravuga ngo udafite doctrine ya Kristo ntabari uw'Imana ibyo nibyo tuzasobanura rero nimutega amatwi iri somo umunsi ku munsi mukuri kugenda ko ni rirerire cyane muzacika ingo y'ibintu byinshi cyane ibintu bya 336 muzayimenya neza hari ibipica hari ibishusho bagiye bafite wabona nk'umwenda wanditseho ngo 666 dore ko abisi nabyo bumvise akanwa ngako bahita bagashyira ku bintu bigaragara na satani bakoresha kugira ngo abantu bajye gute bayobe ariko mugiye kwiga ibintu mwitonde antikristo mwanze muyumve nka systeme kurusha kumva umuntu nimukomeza kumva umuntu muzayoba bizatuma mujya kurwanya ngo umuntu uri hariya kandi muri gukorera mwenyewe ubungu ari we muri gukorera ahubwo nibyo tuzabasobanurira sasa rero systeme yatangiye kera yubaka ibintu bikomeye ariko hari igihe cyaje kugera yima ofisiye Roma bibaho nimubona namwe muzatangara ndetse mutangazwe n'imyemerere dufite umunsi n'amadini dufite umunsi n'ikibazo gikomeye cyane isi ifite itabizi y'urwo runtu uzatumenya ngo imana ikigiye kokosha nimbi wa Yesu wundi uvugwa utanga umwuka ufite n'izo nyigisho ze ufite n'abakozi be yashyizeho akoresheje za mpande eshanu z'umuntu w'Imana gashyira abapotre agashyira intumwa gashyira abahanuzi gashyira pastor ari byo bidini bifite n'umunsi bitabasha no kuresista impamvu ikibikije kiraba mwibona twakira ubuhanuzi bw'amagane mu Rwanda mukajya ngo ni kubusa gusa mwibona genocide yaraje abakristo tukayikora mugiye ngo niki ni ikibazo cy'ibyo systeme twagiye tujyamo ariko ni mu menshi systeme cya antikristo nuko hano bazabuka ni isomo rirerire muzari kurikirane ni ugutangira ntange mbabwira ngo mwumve antikristo nka systeme imaze igihe kuruta kumva umuntu ubwo n'umuntu wawe tuzamuvugaho murakoze cyane aho utaha Imana bahumugisha